Musaraba we wabaye iherezo ry'ubuzima bw'umuruho. Niba uri kumva, iherezo ry'umuruho ni urupfu. Uru rupfu rwa Yesu ni umugisha. I pray ndasenze kugira ngo muhishurirwe umusaraba we. Ragusaba kuririmba, ushobora no kuvuga, ushobora kumva abantu babivuga, ubuzima bwawe bwose nicyuzeho. Ibi ntabwo ari ibintu by'ubuhanga niba ibi barabihishurirwa. Oh musaraba. You know, iyo ibintu bivuye mu mpapuro z'ibyanditswe bikaba realite mu buzima bwose, uburyohe burimo. Kandi tumenye cy'Abaroma 6:6 yuko umuntu wacu wa kera abambanywe nawe kugira ngo umubiri w'ibyahukurweho ugomba gukurwaho, twe kugumya kuba imbata z'ibya, kuko iyo umaze kuba utarikiri, iyo utakiri imbata uhinduka umuragwa. Nta muragwa w'imbata. Mu gisabo cyo kubara igice cya 20 umurongo wa 22, naho hari inkuru iyo nkuru ikaba ari inkuru ya Aroni. Haranditse ngo barahaguruka i Kadeshi, iteraniro ry'Abisirayeli ryose rigera ku musozi Hori. Uwiteka abwira Mose na Aroni ku musozi Hori uri ku rugabano rw'igihugu cya Edomu, ati Aroni agiye gusanga ubwoko bwe, kuko atazajya mu gihugu nahaye Abisirayeli, ubwo mwagomereye itegeko ryanjye ku mazi y'i Meriba. Aroni uyu ni umutambyi mukuru wa mbere, yarakomeye pepe, kuko kuba umutambyi ntabwo ari ibya buri wese, ndetse byakomereje mu muryango we gusa, umuryango wa Lewi, ariko by'umwihariko bene Aroni bari batatu, bari bararemewe imirimo y'iki y'urusengero. Uwiteka abwira Mose ati Aroni ku musozi Hori uri ku rugabano rw'igihugu cya Edomu, ati Aroni agiye gusanga ubwoko bwe, kuko atazajya mu gihugu nahaye Abisirayeli. Ndagira ngo urebe, ese iki cyaba gisobanura kubera icyo abantu batazigera bagendera mu bwiza kandi buhari? Ubwo mwagomereye itegeko ryanjye ku mazi y'imereba, ni uko bashaka kugundira ibya kera kandi bigomba kugenda kugira ngo baryoherwe n'ubwiza bw'ibihari. Ubwiza bw'urusengero rwa nyuma bugomba kuba bwiza kurusha urusengero rwa mbere. Ajyana Aroni na Eleyazari mwe umwana we, ubazamure. Jyana Aroni na Eleyazari umwana we, ubazamure umusozi Hori, wambure Aroni imyambaro ye uyambike Eleyazari umwana we, maze Aroni ari bupfireyo asanga ubwoko bwe. Kubera icyo ugomba kwimwambara, igihe cyose akeye yambaye ntabwo yapfa. Now ndagira ngo uyimwambure, hanyuma ducire urubanza umuntu wa kera abambwe ku musaraba, ari rwo rupfu ruri kuvugwa hano. Kubera iki agomba kugenda? Mose abigenza uko Uwiteka yamutegetse, bazamuka umusozi wa Hori, iteraniro ryose ribareba,
kugira ngo hari icyo bizemo. Iteraniro ryose ryarimo ribareba bazamuka, babona Mose azamutse kuri uwo musozi, ari kumva icyo Uwiteka ari kumubwira. Mose yambura Aroni imyambaro ye, ayambika Eliyazari umwana wa Aroni, umwana we Aroni apfiraho. Nta n'ibintu birebere yagomba guhita apfa. The judgment of God, uru rubanza rw'Imana ni urubanza rucira hiteka umuntu wa kera. Uko Imana ni umukiza ntabwo ari umwicanyi. Ikiri gupfa hano cyose ni symbole yo kwigomeka y'umuntu wa kera, the fallen man, umuntu waguye. Ntabwo ari ugushaka kwica abantu. Ikiri kubaho, kiri kuba jije, kiri kuba judge, kiri gucirwaho iteka ni the flesh, umutima wa kamere wo kutera urupfu. Ubu niwe ugomba gupfa kubera kubangamiye abantu b'Imana. Mose abigenza uko Uwiteka yamutegetse, bazamuka umusozi wa Hori. Iteraniro ryose ribareba. Mose yambura Aroni imyambaro ye, yayambika Eliyazari umwana we, Aroni apfiraho. Mu mpinga y'uwo musozi Mose na Eliyazari barawumanuka. Iteraniro ryose ribonye yuko Aroni yapfuye, inzu ya Isirayeli yose imara iminsi 30 irira Aroni. Definitely ntabwo bari bazi icyabaye. Niki Imana iri gushaka kuvuga? Mesaje yayo iri kwerekana ko hari ikintu gipfuye. Aroni arapfuye, ariko igipfuye kiri clear kuko atanyubahirije igihe mwari ku mazi y'Imeriba. Amazi y'Imeriba igihe mwakubitaga urutare mukagaragaza ko ari mwe mukuye amazi mu rutare mu mbaraga zanyu, aho kugaragaza ukwera kwanjye. Kuko umuntu wa kera agomba gucirwa iteka, nta kintu ashaka cy'Imana, ariko arapretending. Ashobora kwereka yuko ari icy'Imana ashaka, aritanga. Uko kwitanga ni ugukurura yishyira. Umunsi yabonye icyo ashaka azagenda. Nta rukundo rurimo, ni kuko icyo ashaka ntakibona azagenda. Umuntu wa kera agira resistance, agira inspiration, agira utugambo twiza, agira n'ubwenge. Ibyo byose isoko yabyo itava mu kuri, itava mu Mana, itava ahantu hazima, iva mu rupfu, iva mu bucakura bubi, iva mu ijwi rya ya nzoka. Nta buzima nta n'agakiza karimo. Oh my my. Now. Baby chochino. Aroni na warapfa afira kuri uwo musozi. Subibonye wese yananababaye, bagira n'agahinda. Kubera iki? Kubera ko abantu benshi baba bumva bahombye, baba bumva ari ikintu gikomeye, ibintu byabo n'utuntu twabo. Let go. New embracing umusaraba wa Kristo, uzabona ubugingo, uzabona ubuzima utigeze utekereza. Haranze ngo ukunde ubugingo bwe azabubura, ariko ubwanga kubw'umwami azabubona. Ushaka kunkurikira nikorera umusaraba wawe, ntabwo ari uvuga ngo wikorere ibibazo byawe, ari uvuga ngo embrace the cross, emera umusaraba wa Kristo, kuko niwe ugukiza, ntabwo uje kukwica. Uru ni urupfu rukiza, ni urupfu rugutandukanya n'ikibi, ntabwo ari urupfu rubi. Ahubwo urupfu rubi dupfa ni urupfu rwo twa abantu bapfanye bisanzemo kubera Adamu, ubwo twari dupfuye tuzi ibyaha n'ibicumuro byacu. Ehe, iryo shyano ntawe washoboraga kuryikuraho. Twari dutegereje urundi rupfu rushobora gukiza. Uru ni rwo ndi kuvuga mu buryo buri symbolique, ruri kugenda rugaragara mu buryo bw'amashusho. You see? Ihame ryo gupfa ryari iry'ingenzi. Reka mbabwire ikindi kintu gikomeye, ntekereza ko benshi bazi. Hari umugabo witwa Korabira na Datani. Abangaba barahagurutse baravuga bati, ni kubera iki Mose ari we wenyine Imana ivugisha? Kubera iki Mose ari we wenyine Imana ivugisha? Urumva abo bagabo
Bati se kuki twebwe itatuvugisha uzimavu ni ukubera ko abo bantu barepresentaga the gifted one, abantu bafite impano, abantu bafite impano, abantu bafite impano bafite akaga benshi mu kuri nuko batazi kubera iki, kubera ko baravuga bati no natwe twumvishwe iry'Imana natwe turayumva kubera ko bari gifted. Uzasuzume niba ufite impano yariyo yose, iyo ariyo yose, nimvuga iyo ariyo yose ndikuvuga iyo ariyo yose, uba ufite ubushobozi runaka bwo gukora ikintu, ufite ubuhanga runaka, ubushobora kukubera inzitizi, bishobora kukubera inzitizi ituma ahubwo ute experiment Imana, kubera ko wishingikirije ku mpano yawe aho kwishingikiriza ku Mana. Izo maka bajyaga sura ukundo bakunze Israheli ni ibintu bigenda neza, nabo bashaka kudemonstratinga kugaragaza impano zabo nabo ko bahari kandi ko bazifite, menshi ntago barapfa, ntago bazi ko those who are gifted abo bahagarariye abawe impano abenshi baba perishinga bapfira muri izo mpano zabo. Hari n'abantu bakora ibishoboka byose ngo babone impano. Look, hari umugabo witwa Simon ngo yabwiye Petero amwambira ngo reka tubahe ifeza kugira ngo muduhe kuri izo mpano. Petero amwambira mfane ifeza zawe, impano y'Imana ningurwa ifeza. You die, upana nawe ku musaraba, inyungu ufite nizihe? Kugira ngo abantu bagushimire, bakurate, bavugure icyamamaro, uzi kwigisha, uzi kuvuga neza, uzibi uri talentiye, uri umuhanga, uri umunyabwenge, ibyo bintu byose bivoma mu kindi kitari Imana. It's called flesh, byitwa umuntu wa kera. Ibyo bintu nibyo bituma abantu batagendera mu mbaraga z'Imana. Paulo Bakorinto wa kabiri Bakorinto ba mbere cyo cya kabiri, Paulo yakuvuga ngo ubwo nazaga iwanyu nari mfite ubuhanga, mfite ubushobozi, mfite ubwenge, nize kubirenge bya Gamaliyeli, ndi umuhanga, nshoboye ibintu byinshi, ariko ubwo nazaga iwanyu sinashatse kugira ikindi menya keretse Kristo w'abami. None ubona natinyaga nkanahinda umushyitsi. Impamvu nahindaga umushyitsi nuko nari nzi ko nshoboye, ariko uko gushobora kwanjye nangaga ko nimvuga umuntu wese ari bwumve ko ndi umuhanga, ndi umunyabwenge, ndi Paulo ndatangaje. Oya, kugira ngo kwizera kwanyu kudashingira mu bwenge bw'abantu ahubwo gushingire mu mbaraga y'Imana. You know, sometimes no kwiga no kuba umuhanga mu bintu runaka bishobora gutuma ibyiringiro byawe bishyira muri ibyo, ntubishyire mu Mana, ahubwo bikakumira limite ituma imbaraga z'Imana zitigaragaza, bityo ukaba limite. Hari utwo ushoboye gukora yego, hari utwo uri kugenderamo yego, hari bangahe bari kugukomera amashyi ari gushaka kubona generasiyo zihinduka n'impano za upfa no ku mpano zawe, ntabwo arizo wishingikirijeho. Yesu yaravuze mu gice cya gatanu cya 15 cya Yohana, avuga ntacyo mubasha gukora mutafite, ntacyo mubasha gukora mutafite. Tutaraza ngo twemere ko ntacyo tubashe gukora tutamufite, tuvuga ha, ariko hari ibyo dushobora gukora. Nuri kumva urwego ari kuvugiraho, benshi ntabwo bigeze beexperimenta urupfu ngo bapfane na Kristo Yesu. Kubw'ibyo byabaye ikibazo gikomeye na bugingo, uri kwibaza kubera iki, kubera iki utabona isi nyeganyega experience y'urupfu, ushaka ubugingo buhora aca ku musaraba, ntabwo asimbuka amarembo ngo yisangeyo. Bakundwa muri Kristo Yesu, nasenga ngo hagire unyumva, kubera ko iri ni ikintu gikomeye, navuze ni fondasiyo ikomeye, ni ibanga rikomeye, nyamara twese turarikeneye. Shalom, shalom. Yo busi mabumuruho.
gikiru uko